Muri shitingi mu murima wiganjemo imyumbati ku gasambi niho dusanze Imana iragwaje rimene n'abana batatu ariho yaciye ingando. Uyu mubyeyi avuga ko yari asanzwe acumbitse mu baturanyi gusa ngo yari acumbitse baje kumwirukana aburaho adafata icyemezo ajya gushinga shitingi mu isambu yari yarahawe n'abavandimwe be. Mbere yo kumpa imyubakire nyine byarangiye dushwanye nabo nkanya ngendaho ndayaho niriwaho ndayaho niriwe. Nubwo buzima nabayemo kuko ntago nigeze mbona ubuzima bwiza nk'abandi. Umubyeyi wabo ntawe yarapfuye, umubyeyi wa nyine ni njye nyina waba bana ariko se wabo ntawe yarapfuye. Buzima nyine ntari naza mwishi tingi hari umubyeyi waruncumbikiye byabaye ngombwa yuko agurisha ahantu hiwe nyine ubwo sinari kuba nkihicaye. Ubwo nanjye mbona nta yandi mahitamo kandi nta n'ubushobozi bwo gukodesha nari mfite. Birangira nyine amahitamo nje gushingaho abo bakuru banjye bampaye ikibanza. Naharaye n'aba bana banjye batatu. Ubuyobozi burakizi kuko n'ubundi nibyo nari maze icyumweru nirukankama ariko bikubiteho n'uko umubyeyi yaranyirukanye nyine birangira nta yandi mahitamo kuko hariho bampaye bihitamo nziza kubaka nyine none. Bamwe mu baturanyi bavuga ko iki kibazo ubuyobozi bukizi gusa bakaba bafite impungenge ko uyu mubyeyi ashobora kugira ikibazo ahangaha. Umubyeyi abayeho nabi ntagiraho yari ku musaya ubuzima bwe bwose kuba yaba impfubyi akabura ababyeyi n'umugabo we agapfa yakomeje kubura ubuvugizi ntaho atageze ajya mu buyobozi agira ngo arebe ko yagira ahantu yaba mwamukorera ubuvugizi bushoboka ku buryo wenda ahangaha wenda yabona ahandi akahava akabona ahandi hantu yaba kuko ntabwo byoroshye kuko dufite ubwoba ko n'izi nyamaswa zatwara abana atanga nawe zikamutwara. Dufite ubwoba ntabwo natwe tumeze neza twahangayitse cyane. N'abakuru be baramutereranye akajya agenda araraho abonye. None rero twebwe icyo dusaba ni uko mwamukorera ubuvugizi wenda akaba yabona ahantu ashyira abana biwe akabaho nawe akaba yagira ubuzima bwiza nk'abandi. Maniraguha akaba asaba ko yahabwa hatura kuko ngo atagira haba akareka gusembera n'abana be. Nifuza nyine ko bankorera ubuvugizi basi bakaba bahanyubakira nkaba kuko nta n'ahantu mfite nshobora kuba. Icyo nifuza ni uko mwangerera nyine nkabona aho kwegeka ku musaya nk'abandi mwaba mukozi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murundi Ngabire Joye avuga ko uyu muturage bagiye kumushakira inzu abamo mu gihe bari gutegura kumwubakira. Nk'uko yabitwohereje mu butumwa bugufi kuri telefone yagize ati ubu tugiye kumucumbikishiriza dushake inzu aturamo. Yari afite aho acumbitse kwa Mukaruka Kaudeta muri Kirabyo A. Mu muryango we nuko bashwanye kubera amakimbirane akifatira icyemezo cyo gushinga shitingi ntawe bibwiye tukabimenye tubibwiwe n'abaturage. Cyakora ubwo BTN TV yahavaga ubuyobozi bw'umudugudu bwahise bujya kwa Mukura gusenya n'aho yari ari. Ubwo twavuganaga na Jeremiah Nisamoya z'umugoroba yatubwiye ko bategereje umuyobozi w'akagari ka Gahinga bakamubura mudugudu akamubwira ko ajya gucumbika ahandi akazagara ku kagari ejo ikibazo bakagikemura. Nyine mudugudu yaransezere ambwira ati ubwo gitifu bakiri mu nama ashakisha ahantu urarira ijoro ahantu ejo uzazinduke ku kagari turebe igitifu ko ari cyo yakumarira. Nyine niho ndi kujya gushaka. Akimana Ernest BTN TV imururu mu karere ka Rusizi. Uva nkubwira umugabo uyu mugabo amaze yarandi mu amezi atatu urumva. Ubwe ntigeze atari nabwo ngo azambwira ati nta mafaranga mfite urumva. Naragenda mwishyuza aranga bikabona nk'aho none akansuzugura bigaragara buri wese. Ndamubwira nti none se muvandimwe ko iki cyatumye nkuraho urugi. Naragenda avuga n'umugabo ashobora kuba afite andi masezerano ndavuga ko twaguze urumva. Reka jyewe urugi ndukureho ajye kundega none umenye ikihishe inyuma y'ibi bintu urabyumva urugi ndukuraho. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero aho kuri uyu wa gatatu mupanga yitwa Kamana Ziyade ndetse n'umufasha baje gutungurwa n'uko nyir'inzu bakodeshaga yaje kubakuriraho amabati. Ibi bikaba bibaye mu gihe yari amaze n'iminsi yarabakuriyeho urugi nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Nasamburiweho inzu nakuriyeho n'umuryango ku nzu kubera ko nabuze ubwishyu bwo kwishyura mbega muri make. Nari mamaze amezi agera mu icyenda ndumva umwaka urimo kuko nageze mu kwezi kwa icyenda gutyo kwa munani ku mwaka ushize hafi umwaka ndumva uri hafi. Ejo bundi imvura yaraguye hari matera abana baryamagaho yarangiritse n'imikeka ibiri byose nabijugunye biri hari ahanze.
ikibazo twagize ni ikibazo cyo kubura ubwishyu bw'inzu bigatuma habaho ibibazo nk'ibi byo kudukurira urugi no gusakambura muri rusange nicyo kibazo twagize nyine habayeho kuyabura na wabonye ko tugumye kuba mu nzu ntayo tumwishyura aravuga ati reka nkore iki ngiki kizatuma mugenda ubanze gukuraho urugi abanje gukupa umuriro akupa amazi birarangira agarutse akuraho urugi nyuma yaho gatarongera agaruka kuraho ibati nuko byagenze tukira hanga byo gusengete Eugene ariwe nyiri inzu yaje kwemera ko aya mabati yayakuyeho ndetse agaragaza ko n'urugi yarutwaye mwibaka barabikoze kugira ngo arebe amaherezo y'uyu mupangayi we akavuga ko n'ubundi batigeze bagura yakagombye kuba yamusohokera mu nzu byihuse ngo ndetse afite n'uburenganzira bwo kuyisenyagura uko ashaka kwisibo bande ku rupapuro muhapiriya aranga yanga kuvamo ukagari bamaye convocation yanga kuyitaba ndagaruka njya mu nteko y'abaturage hari ya hirya ngira ngo nari mpari nyuma aza guhamagara ku murenge ngewe icyatumaga nkora ibyo byose kwari kugira ngo ndere si umugabo twaraguze haba ari ngewe uri kumuriganya katamba amafaranga ngasohoka no mu nzu naho umuyobozi w'uyu mudugudu nawe avuga yuko kamana ziyada ameze nk'inzoka yiziritse ku gisabo ndetse akagaragaza ko n'inzego z'ubuyobozi bw'ubwabo bazi by'iki kibazo murakoze cyane gero nitwa ngarukira Rwanda Special nkaba ndi umukuru mudugudu wa Nyakariba ikibazo cyo mugabo yuko afite umupangayi wanze kumuhereza inzu ye akaba yaratimbaraye gusohoka mu nzu ye tubigereranya nko mu mugani wa kera bavuga ngo iyi nzoka yiziritse ku gisabo bigenda bite ese gisabo bizagenda bazayikoraho byose birajyana nicyo njyewe niko mbibona kuko mu mezi abiri ashize uwo mugabo twamwandikira urupapuro arwohereza tumubwira ko agomba kujya ku rwego rw'akagari akagaragaza ko uwo mugabo yanze kumuvira mu nzu koko urupapuro turarumuhereza acumbi y'abapangayi baje kundeba duhita tujyayo turi timu ngari harimo abashinzwe umutekano nyiragutabara n'abandi tugezeho koko dusanga urugi yarukuyeho ariko bigaragara ko uwo mugabo aramaze kugera ku kwezi kwa kane yaranze kumuhereza inzu ye ni mu gihe twarinze dukubuka muri aka gace umwuka ugikomeje kugenda ari mubi hagati ya Ziyada n'uyu Theogene dore ko Theogene yari amaze kuba yafata igiti avuga ko agiye kumuhondagura akamusohokera mu nzu ye akaba ariho abaturage baheraga bavuga ko hakagombye ko bagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya ngo hatagira uhasiga ubuzima Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi Nyuma aza guhamagara ku murenge ngewe icyatumaga nkora ibyo byose kwari kugira ngo ndere si umugabo twaraguze haba ari ngewe uri kumuriganya katamba amafaranga ngasohoka no mu nzu ikigeretseho none ejo bundi muzi ko mwaje mwoherejwe n'umurenge mwamuhaye iminsi itanu we yaravuga ngo nimumpe iminsi itatu muravuga ati nk'umuyobozi reka twe tuguhe iminsi itatu iminsi itanu wowe nushaka buke ugiye nta kibazo iminsi itanu yararangiye nk'ubuyobozi naraje urumva ndabegera murambwira bati twebwe ntabwo duce bibiri nakuyeho ngo ndebe se twaraguze akaba ari ngewe uri kumurikana ntanyishyu ubangezemo amezi ane n'urugi warukuyeho itariki ya mbere yishyira ku itariki ya mbere barameza ane kugeza igihe mwanya dukije binjira hariya iwanjye ibi sinari nzi ko byakagombye kubaho igituma tsimbarara nicyo cyatumye nkora mbati ngo ndebe se twaraguze noneho ngewe ndashaka kuvumbura ndebe ibyishimo yabyo barimo barahohotera umuturage
ku buryo afashe igiti ngashaka kumukubita mu mutwe ntago byaba ari sawa afashe inzu akuyeho amabati atatu afashe inzu akuyeho umuryango inzu yicaye mu mugore n'umwana imvuriragwa yose ikaruhukira mu cyumba ibi bikozwe hari mutwara sibo kuri wowe nk'abaturage niye shusho bibasigiye iyo mubonye ubuyobozi bw'inzego zibanze bwo muri kano gace ngiye ukuntu mbibonye uyu mutwara sibo nta gake muri kibazo ahubwo arateranya ateranya abantu ateranya abantu umukecuru se nimba uriya mukecuru ni umutwara sibo ntagaza ngafata abantu abumvikanishe abashyire ku murongo ahubwo araza akavuga ati iki kibazo kimeze gutya ati ngo mumukuremo ngo bamukuremo nyine ngo bakureho ininzugi urumva nyine mbese uyu mugabo nuriya mutwara se babiziranye niki mukeka cyaba kibyisha inyuma yabayishingikirije nyirinzu noneho kuba akomeje gutizwa umurindi n'inzego zibanze gukora aya mafuti nyine impamvu akomeje bamutije umurindi nuko we nuriya mukecuru basanzwe bakorana baranaziranye atuye no mwisiboye nta kuntu atamushyigikira.